Yitwa ngo ni umugabo. Ubundi ubu ngubu umwana Wari ufite fatizo. Nyine nawe rishake, nanjye ndaguha 8. Okay, njyewe mfite amafaranga, wowe nyereka njyewe aho nasize. Njyewe ndashaka gutereka inzu, nkazana nanjye uwawe. Oya, uzajya kugura. Ariko buriya papa, Dore nk'ubu ngubu. Kamubaza akabazo nyine. Iyo uri aho ngaho ukicara ukayagutikura, njyewe ndi hariya mu nzu ugatikura mama, njyewe umutekereza njyewe byose nzirabyemeza, njya mu ipantaro ntabwo bitaga bizamuka se, nanjye njyaga mfite mu ipantaro. Wabuze iki se? Wabuze indaya? Gute se? Maje gukura kandi urazi ko neza ko nikweretse umukobwa nshaka kugira ngo ugire umugore. Umaze gukura. Ndetse ubona amaze gukura, reka umuntu amaze kuzana ubwanwa, iyo umuntu amaze kwisobanukirwa Ndetse ubuzima yabo. ubwanwa nibwo butumaga umuntu akura. None se hari ikindi kintu? None se iki ni ikintu gituma umuntu amenya ko yakuze? Ni iki? Njye nakuze, njye mfite amafaranga, icyo ni icya mbere, urumva? None njye nzakomeza naza ngenda munsi y'ibirenge byanjye, ngenda munsi y'ibirenge, nanjye nkeneye kuba. Njye nakubwiye ko uriya mukobwa ntamushaka. Wowe tegereza, nukura nzagushakira. Hari ikindi? Gute se wowe ibyo bintu biracamo wiva ngo njye uranshakira? Ariko papa, basi ujye unyubaha basi. Ariko uzi ko uriya mukobwa nyina wa nyina wa se wa sekuru wa nyirakuru wa nyirabukwe, uzi ibyo bakoraga? Nakoraga ikizi? Uzi ko uwo Rutoroma yari we bamutu ariwe bamuroza? None se papa, nawe watekereza ngo baturumaye baramuroza, nanjye watekereza ko nanjye uranyibaza? Nashaka kugira ngo njye banyiyicire. None bazakwica ngo? Ntashaka gupfa nona. Wowe tegereza, nzagushakira. Hari ikindi? Umva, jewe rero papa, rero nje mubwire, njyewe ibintu ariko basi hari impamvu ndi kubona ibyo uriye byose njye gukura mu kanwa, njye ndabirambiwe rero. Nawe ukeneye kwiyitaho, nawe ukeneye, nawe nkeneye no kumenya ibyanjye. Reka nanjye nkeneye kuba kurwanya. Ikintu cya mbere, ntabwo ujya urukundo ngo nkeneye kwiyitaho. Hari ukwitaho kurenza uko turi kumwe sha. None se ikamubaza, njye nakwetse uriya mukobwa, ndakubwira nti uriya mukobwa ndamushaka, uriya mukobwa niwe ushaka kugira umugore, naje kumuguhereka hano, sibyo? Nanjye uriya mukobwa simushaka. Gute se? Kandi uranderetera wowe nkana. Ntabwo mushaka. Njye nzakurangira, ahubwo wowe tuza, njye nzakurangira umukobwa ufite amafaranga. Reba wa mukobwa sha, wa mukobwa wa ntuza wa sebujya uriya haruguru, ntabwo umubonaga ukuntu ari icyuki, ni ikitomato. Ibyo ngibyo ni akazi kanyu, ibyo ni akazi kanyu. Ubu se njyewe ujya kurongora mama ukamutikura, ari waguhitiyemo se ujya Njye kumutikura? ntayo miti, ariko nari nkuze. Ubundi ntabwo ubonaga ibyo byo nkora. None nawe ushaka kwishyira uwo mugoboro. None se niba njyewe urumva njyewe uko wubaka wowe na mama biratandukanye, urumva? Ntabwo uzi ibyo uri Wowe kwishora. na mama wawe, njyewe nkwiye kubaka urwanjye kandi nzi ko ruzakomera. Njyewe ntukazigera unamitiramo. Njyewe igicucu nta nicyo nshaka kuba, njyewe nta nicyo ngikeneye. Oya, buriya uzi ibyo uri kwishoramo sha. Ndi kwishora mu bikizi? Uzi gutunga umugore ko byoroshye? None se ni ikigo gikomeye kiri hagati aho ngaho? Nanjye nibereye mu mashyamba ga Hitirani, nari nituriye. Icyabiteye ni uko papa yambwiye ngo ni ngo maze gukura, ngo nizane umugore. Uzi ibyo ari kunkora ubu ngubu? Ndetse ubu ngubu, ndetse kamubaza papa. Nari ndi kuvuga wenda ngo nzaniteretera, nagiye kubona mbona bamuhetse mu ngobyi, baramunzanye, barambika hariya, ntazi ko ari igishaho kuri none ubu mbaye imbwa mu rugo sha, mbaye imbwa. Nese ntabwo wowe uryoherwaga, ntabwo uryoherwa uri mu cya gikorwa? Ubu se none njyewe nagara mfite umubiri, nagara nyine najya kugira nk'umuntu w'umugabo, nyine abaho neza nk'umugabo nk'abandi bagabo. Mbese nanjye hari icyo abandi banduhije? Icyo bakuruhiye si ubuze iki? Icya mbere, amafaranga urayafite. Indaya z'ubuntu zirahari. Wabuze iki wagira urakora ko? Nkande se? Ari iki? Nkande ziri hehe? Njye ko wazanye mama, ntawe uguhatirije. Cyaba witonze sha, ntabwo nshaka kugira ngo uzane umukazana vuba, urukumva? Njye ndashaka kuba kurwanya. Icyo nshaka kugira ngo umanze wakora, kandi ikindi nshaka kugira ngo iyi mitungo yanjye manze nayicana ubu, kugira ngo muzane ahita nkura mu mitungo. Mbese uyicara, reka njye ubu ndi kubwira nshaka kuzana umugore, ujya ntabwo uri kubwira ngo imu umunane wanjye, ndetse ujya ngo ndi kubwira igihugu. Njye ndashaka umunane wanjye ubu. Ibintu byose nabishatse muri hitirenisha, ugomba nawe gushaka ibyago, urukundo. Niyo mpamvu ndi kukubwira ngo ubwanwa ntari bwo bugabo. None hariya hepfo hariya hepfo mu kabande, ahandi hepfo si sogokuru so yaguhaye se? Sogokuru ntiyaguhaye hepfo mu kabande hose? Nyine ibyo byari ibya kera. None se byari ibya vidiyo ubu. Bidiyo koko, ako nta n'ugaseka. Njye papa, numva mubwire rero, sibyo? Njyewe ahantu twanikirana babiri, urumva? Yego. Njyewe ndarambiwe, hano twigira babiri. None urukundo ngo bampaye 8, iyi nzu ntari ibyo wayiguriye? Ndabibwirwa n'iki? Wabibwirwa n'iki si nyine ntawe wabimenya. Nicyo ubundi ni umugabo yitwa ngo ni umugabo. Ubundi ubu ngubu umwana Wari ufite fatizo. Nyine nawe rishake, nanjye ndaguha. Okay, njyewe mfite amafaranga, wowe nyereka njyewe aho ndasize, njyewe ndashaka gutereka inzu nkazana nanjye iwawe. Oya, uzajya kugura. Ariko buriya papa, Dore nk'ubu ngubu. Kamubaza akabazo nyine. Iyo uri aho ngaho ukicara ukayagutikura, njyewe ndi hariya mu nzu ugatikura mama, njyewe umutekereza njyewe mbese nsigaye njyewe meze njye mu ipantaro ntabwo bitaga bizamuka se, nanjye njyaga mfite mu ipantaro. Wabuze iki se? Wabuze indaya? Gute se? Nanjye ndashaka kwinjira nidagadura. Dore Nkidagadura, nkidagadura, nkidagadura. Isi yose ntabwo indaya zabuze. Amafaranga urayafite, indaya y'100, 200, 300, uwemeye ukagakubita. Wabuze iki? Icya mbere ni kondomu sha. Ubu se nyoko se barayamuhaga ayo mafaranga? Video nyine ubu ni Nyoko barayamuhaga? Kera rero ibyo byarahabaga. Ubu kera rero ukuntu byagenda. Reka njye mva rero mubwiye papa, njye mva mubwiye, njye kuva n'uyu munsi ngende yigendeye, urumva? Ngende yigendeye, kandi njyewe ikintu nkubwire, aho naguhora ndakurahira mu kanwa, ndakurahira mu kanwa, ndakurahira mu kanwa. Ngerega nari nzi ko- Utemera nk'abandi bose. Nari nzi ko nabyaye umwana, naho nabyaye ingagi nzima. Yeee, ingagi. Ubu nari nzi wenda ko ntuye Musanze, nari nzi wenda ko uzaza ukanshyira i Kigali, none urebye utangiye kunkoresha. Urigende, genda toromo uzaguyura, nta n'isoni. Ugasobaye. Ningagi pa, ningagi pa pa. Cyangwa uri muri ba bandi kugira ngo uwo munani urangize umudasha. Pa, ningagi, ningagi pa, uracyari Nta n'isoni. Uretse kagenda, kagenda. Niba n'ingagi zigiraga amafaranga, zinjizaga amafaranga mu ntuza. Uretse kagenda. Wowe uri ni umutwa n'inguge, genda, nta n'isoni.